muri iyi minsi ukeneye umwuka w'ubwenge, ukeneye ubwenge bw'Imana kugira ngo ubashishwe, kugira ngo ushoboreshwe aho uzajya hose, ibyo uzakora byose. Ihame ritera Imana gukora mu mahame 7 ni ukuvuga cyangwa se ni ukwatura. Ugiye kwatura, ntabwo muzi imbaraga zo mu kwatura. Reka mvuga ikintu kimwe, ntabwo nari nzi ko basengera akanwa, ntabwo nari nzi ko basengera umuhogo, ntabwo nari nzi ko basengera imyenda, ndavuga abavuga butumwa. Rero muri iyi minsi turashaka gusaba umwuka w'ubwenge, umwuka w'Imana muri buri domene iyo ariyo yose. Hanyuma tujye tubwira Imana amen, haleluya. Ese wanyikiriza ngo amen? Ndashaka amaboko yacu azamuye imbere y'Umwami Imana. Ijambo rye riratubwira ngo abagabo bajye baboneka ibihe 3 mu mwaka bazamura Imana amaboko, n'abagore bari barimo nuko batabarwaga. Reka tubwire Imana, kuno kwezi ukwinjiyemo amahoro, uku kwezi Imana irakuguhaye. Reka kuzakubera ukwezi kw'imfura mu mezi no mu myaka, mu izina rya Yesu. Winjiye mu kwezi kwa gatandatu, utangiye icya kabiri cy'umwaka, icya mbere urakirangije. Hanurira uyu mwaka mu izina rya Yesu, hanurira ubuzima bwawe, hanurira aya mezi 6 Imana ishize imbere yawe. Yahanurire, ntuyatinye, yahanuriye mu izina rya Yesu. Hanurira aya mezi, uyita amazina ngo ni uko Imana ihereza Adamu ubushobozi. Buri kuntu kose yise ikintu niko byabaye. Atuza akanwa kawe, hanurira aya mezi asigaye, ni amezi 6 Imana igushize imbere. Reka Imana isatura ijuru muri amezi 6. Hagira imiryango ikinguka, hagira imigisha ikinguka muri amezi 6. Amen. Mugaruke mu ndebe, ntabwo biraba neza, mwicara amasegonda. Haleluya. Kandi turi mu mwuka di. Reka mbasubize mu ihame. Muribuka itangiro rimwe haravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, yego cyangwa oya? Mujye munsubiza vuba vuba, ngiye banihuta. Ni byose ibyo. Isi ntiyagiraga, yariho ubusabusa, umwijima wari hejuru, umuhengeri n'umwijima n'amazi ahari. Ndashaka ko dukoresha iri hame by fire by force, maza kuryumva neza. Ngo maze Imana iravuga. Imana yavuze iki? Yavuze habeho iki? Nuko mucyo ikugitse yabivuze, yaratuye. Ndashaka dukoreshe iri hame ryo kuvuga kugira gute mbere ko Pentecote igera ugiye kuvuga, ugiye kurekura ihame ryo kuvuga. Nagira gute we sindabwiriza, ndashaka muvuge, tugiye kubwira biriya bintu byose. Ariko nicyo wuze kikaba, ngiye ngeze kuvuga ikintu kirabo. Wewe byarabaye, wewe byarabaye. Ndashaka uvuge by fire by force. Uravuga ngo maze Imana iravuga ngo habeho umucyo. Nuko uwo mwanya kuko Imana yawe yawuvuze, umucyo ubaho. Ninjye nababwiye ngo mu mahame 7, mu 7 bitera Imana gukora, icya kabiri ni ukuvuga. Ngewe nkunda kuvuga iyo ndimo gusenga. Ndashaka tuvuge mu izina rya Yesu. Nutavuga isi izavuga, ibindi bizavuga. Imana iduhaye amezi 6 turayashoje. Ni ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi.
buriya ntabwo wabyumva neza, ariko reka nkubwire ikintu cyatuma ubyumva. Ibyo nshaka no kutabyumva kandi simbyumva. Ubundi kuba uhumeka, n'imonyo birahumeka, n'ipusi irahumeka, n'iki byose birahumeka. Ntabwo bavuga ngo ndibitangaza kuba ngo urimo guhumeka. N'abarozi barimo barahumeka, n'abadayimoni mbenya no kubona ngo batagira imibiri simbizi. Ariko dore impamvu yo guhumeka, nuko iyo uhumeka gusa uri umukandida w'igitangaza. Ako kantu konyine niko kamye imbaraga zo guhumeka. Navuze ngo uravuga ngo nese no kuba ngihumeka ntago nge mbiha imbaraga ibyo n'ibindi birahumeka. Ariko gusa kuko iyo umuntu ahumeka aba ari umukandida w'igitangaza cy'Imana, kuko Imana si y'abapfuye n'iy'abazima. Haleluya, amen. Ndashaka ko muvuga rero. Ngiye kubabwira ikintu navuze we ndagicecetse. Ngiye kubabwira ikintu nigeze kuvuga narakaye. Mwahita ndi online we, kandi ibi nta wabyiringiye igihe bigaruka gutya. Ndashaka uvuge amen. Ndumva nabivuga nk'uya mikrofone. Oya ndabiretse butabaga ko kwari ukwirya. Ndabyihoreye n'ibyanjye. Ako nabivuze mbivugira imbere y'Imana. Mpita mbona birabaye. Ariko nubwo abana rakaye ngiye nongera imbere byo namwenyura byibuze. Mba namwenyuye, mba nasetse, mba nagusengeye. Niba ufite ibintu biba byakubabaje, nashobora tiyaje yambaye neza cyane, urabona ko amen. Amen. Ndashaka iri joro uvuge ihame ritera Imana gukora mu mahame 7 ni ukuvuga cyangwa se ni ukwatura. Ugiye kwatura, ntabwo muzi imbaraga zo mu kwatura. Reka mvuge ikintu kimwe kitari mu mwiryo, nubwo niri kuvuga n'ibindi. Icyo nicyo cyo gikomeye cyane, nicyo cyari mwari kumvisha imbaraga. Ngo ngire gutera. Ngewe umunsi umwe nasanze isi yamagurukiye, mbona bose bamagurukiye, mbona nahagurukiwe koko. Biriya ntabwo bizabana. Numva amajwi yari menshi avuga negative ku buzima bwanjye, yari menshi cyane kandi asuma nk'inyanja. Yari yakubaho mu bantu, iwanyu, aho utuye, karitsiye, inshuti, abavandimwe, mu rusengero. Nkumva amajwi ari kurusha ibindimo imbaraga. Nibukira ihame mbabwiye, kwatura. Ndahagana ifata mu mifuka, ndahagarara, ni Imana ndaremye. Nyine ntabwo mubyumvishe, murabyumvishe mo gakeya. Nashaka kubivuga cyane, mubivuge mubitware gutyo. Ndashaka ko dukora ihame ryo kwatura uyu mugoroba. Mbere ko mbwiriza, ndashaka ko mwatura. Muratura by fire by force. Nako bazi wenda kwatura mvuga si kwatura ko kwihana, ni ukwatura ko kurema ibintu byo muri logos. Ukavuga ngo ndahamagaye, kizeho, ndaremye, ndategetse, ndemeranya. Aha mu nzu y'Imana niho honyine tugira imbaraga n'ububasha bwo kwemeranya n'icyari cyo cyose icyo dushaka. Rero tugiye kwatura, nako tugiye kuvuga mu izina rya Yesu. Muzi nimba ngo mu by'Imana yavuze byose, nta kiruti kikoye sankunda. Ibyo nushaka byihorere, nashaka ngo kari akantu gusa. Mu by'Imana yavuze byose, bivuze ngo ibintu byose Imana yabivuzeho. Wewe usimo kubikoraho iki? Bivuge nawe. Naraye mbabwiye ukuntu Dag, irindi zina rye niriho wavuze, Dag Heward yaravuze ngo gisabe, kivuge, cyakire. Icyo ni igitangaza. Kivuge, gisabe, cyakire. Ayo ni amahame y'ubwami.
ndashaka tujye mu itangiriro. Ndibuka nigeze kubwira abantu bari barahangaha, hari umudamu wo muri Kenya yitwa Margaret. Niba ari apostle cyangwa ari pastor ntabwo mbyibuka, ko nzi ko yitwa Margaret. Iyo abantu Imana bavuga ugafata ibyo bintu biragukorera. Margaret yatinze kubyara, amaze gutinda kubyara abyaye umwana aza gupfa. Yavukanye Jonis uwo mwana. Margaret ni umuramyi w'indirimbo zihimbaza Imana. Ndibuka numva iyo CD nari narabyaraho. Ndacyane ifite kandi uyishaka azayinsebenze mutiza. Noneho Margaret ngo bamubwiye ngo umwana warapfuye, batangiye kumutwikira, abasaba amasegonda ngo afata ku mwana atangira kuramya. Yaravuze ngo arimye ngo hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa, hakuna upendo kama wewe, hakuna upendo kama wewe. Wewe Mungu wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu, ewe Mungu wa. Duhindure ku ijwi. Baba nasema, Baba nasema, Baba nasema, Baba nasema. Ritime nayo irimo. Baba nasema, ewe Mungu wangu. Araramya ngo agiye kuba ahita aravuga ngo Mana, ayo magambo sishobora kwibagirwa. Ngo Mana, uyu mwana waramumpaye ngo ampoze amarira, ndamushaka. Yarabanje ariko arasenganya nyuma hasi. Nibuka ngo ikintu Margaret yavuze cyanze kunshiramo, ngo agahinja kamufasha urutoki rw'uru. Iyo CD nyizane ejo bayishyira mu birebe. Umugore arasara. Ibyo se mbihamisha Bibiliya. Première génération y'abana b'Isiraheli baburaga amazi bakitotombera Imana. Deuxième génération yaburaga amazi gatamye Imana. Imigeze gati dudubiza. Sindavuga gute mwami. Igihe uri mu kibazo ugomba kugihanurira, kwatura neza. Mbere ko mbwiza mbibutsa kandi kantu wenda hari abandi batabyumvishe. Nkunda umugabo witwa Dr. David Yongicho Iteka, mukunda cyane kuko bara umushumanyi yajyaga mumbwira akamuvuga maze umunsi nagize imbaraga zo kuba nafata indege nkayishurira yari yarapfuye. Yari muri Korea y'Epfo. 1996 televiziyo y'iwabo muri Korea baramubajije ngo yagize amahirwe yo kujya kuri iyo interview. Baramubaza ngo tubwire cyangwa bwira abantu bose kwizera niki. Narakababwiye, arababwira ngo kwizera nigi rimena urutare. Full stop. Ibindi murabizi.
nababwiye ukuntu iryo gi ryamenye urutare. Kuba uri mu minsi 50 ukaba wasenga ntibyemere, ntibibuze ngo hagarara, komeza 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 komeza. Gira gute? Komeza usenge, nta bwiza kwirengagiza. Amen. Umugabo yasengeye umwana we yapfuye, akimusengeye isaha ya mbere agwa muri koma, akubitiye ya kabiri araraba, iya mbere yararabye, iya kabiri ajya muri koma, iya gatatu ngira ngo yarapfuye. Arakomeza arasenga. Nyumvira bene abo bantu. Abo ni bande? Abo ngabo, abo bantu reka tubakore tubareme. Abo ngabo ibaze, hari inzandiko z'abadayimoni bari baranditse ku buzima bw'abantu, ariko mu izina rya Yesu turazimanura. Mu ntera amasengesho ngiye gusenga indi minsi 10. Reka dusome ijambo ry'Imana twihuse. Oya muhaguruke muntanyibagiza. Ikintu cyose uri gushaka ugiye kugihamagara, ntabwo biri mu ijuru ibyo ushaka biri n'ahangaha. Ikintu cyose uri mushaka ndaguha amasegonda mu izina rya Yesu, ugihamagare by fire by force. Ugihamagare, ukivuge mu izina, kivuge, gisabe, cyakire. Ugiye kukivuga, ugisabe, uhite ucyakira. Icyo kintu cyose ukereye, niba ari akazi kavuge, gasabe, kakire. Ni promotion, yivuge, yisabe, yakire. Ni mariage, yivuge, yisabe, yakire. Nugukira indwara, bivuge, bisabe, byakire. Twagiye atuza akanwa kawe, atuza akanwa ko Yesu ari umwami. Ngo murizeze umutima, akatuza akanwa, agakizwa. Ndashaka uvuge mu izina rya Yesu, amahame 7 y'Imana irya kabiri ritera Imana gukora nuko atuza akanwa kawe, atuza akanwa, wizeze umutima wawe none ahangaha. Kwizera sejo, kwizera n'uyu mwanya n'aka kanya, kwizera n'aka kanya. Atuza akanwa kawe, wizeze umutima wawe iri joro, aya masaha, uyu mwanya. Birakoreka, biraba, birakunda, biremera, byakunda, byakwemera. Bivuge, bisabe, byakire. Mu izina rya Yesu, turatura gukomera kw'Imana, icyubahiro cy'Uwiteka, imbabazi z'Imana, kwera kw'Imana, gukora kw'Imana. Abari online, abari hano, reka habeho ibitari byatangazwa aka kanya, aya masaha, mu kirere cyawe, mu mwuka wawe, mu mbaraga zawe. Reka bibe, come on, reka bibe. Maze Imana iravuga, habeho umucyo ubaho. Maze Imana iravuga, turebe umuntu ase natwe, atwara amafi yo mu nyanja. Bita biraba. Ibyo uri kwatura none ahangaha, birimo biraba. Ijambo ryawe Mana rirarema,
ijambo ryawe Mana ryahanitse ikirere ridendeza inyanja. Ijambo ryawe Mana rishobora kwimura imisozi, kandi ijambo ryawe rikatubwira ngo iyi Mana ibihamagaye ngo byose biritaba, byose biritaba. Tonight hagira ibyitaba ubuzima bwawe, hagira ibyitaba mu izina rya Yesu. Kubaho kw'Imana, imbabazi z'Imana, imbaraga z'Imana, gukora kw'Imana, umugisha w'Imana reka ugusanganire. Hagira imiryango ikinguka utari wayegera, hagira ibikoreka bibe nonaha, bibe nonaha. Urabizi barabwira Yeremiya ngo nagushize hejuru y'amahanga by'ibihugu by'abami, kurandura, gusenya, kubika, kurimbura, gutera imbuto. Haleluya, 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 haleluya. Mwuka wera, mwuka wera w'Imana twaraguhawe. Mwuka wera gendera bwoko bwawe aya masaha, aya masaha, iri joro, iri joro. Amen. Mereza haleluya. Nguhaye amasegonda yo kuba wicaye. Imana izamfashe mugire ku rwego rurenga urwo nifuza. Ahantu nifuza ko mugira muzaharenge, muzaharenge mu izina rya Yesu, muzaharenge. Turi ku munsi wa 40 na kangahe? Nenzwe 45 w'amasengesho yacu y'iminsi 50. Dusigaje iminsi 6. Izi ni tariki 3 nibyo. Pentecote tuzaba tuyiziza ku itariki 6 nibyo. Itariki 6 turashaka kuba mu buzima burimo Pentecote ibihe byacu byose. Imana ibahe umugisha. Aha ntabwo biba byumvikana, mbona bigoye cyane kubyumvisha, ariko reka mbabwire ikintu gitangaje. Dukeneye umwuka w'Imana, dukeneye umwuka wera mu byo dukora byose, ibyo ari byo byose. Ndibuka amagambo Imana yabwiye Mose ngo nujuje umwuka w'ubwenge n'ubuhanga Bisaleli na Oholiyabu kugira ngo bakore ibyo nakweretse. Mu yandi magambo bari abagabo Imana yabahaye umwuka w'ubwenge, ishyiramo tushe, ishyiramo design kugira ngo bashobore. Baba we, ndabagira gute? Ndabagira gute? Mose yabonye igishushanyo cy'urusengero, arerekwa uko bizabimeze, ariko Imana ihagurutsa Oholiyabu imwuzuza umwuka w'ubuhanga n'ubwenge kugira ngo adizayininge ibyo bintu Imana yavuze. We ihamagana Oholiyabu nawe sizimuka ibindi yamushinze, maze ngo inahamagara iranavuga ngo n'abahanga bose bari barimo ibuzuza umwuka w'ubwenge. Muri iyi minsi ukeneye umwuka w'ubwenge, ukeneye ubwenge bw'Imana kugira ngo ubashishwe, kugira ngo ushoboreshwe aho uzajya hose, ibyo uzakora byose.
ntabwo nari nzi ko basengera akanwa, ntabwo nari nzi ko basengera umuhogo, ntabwo nari nzi ko basengera imyenda. Ndavuga abavuga butumwa. Ariko umunsi umwe Apostle Gitwaza yavuze umukozi w'Imana wasemuraga Nairobi ngo w'umuhanga cyane, yarasemuraga ngo bikaryoha cyane, ngo yarasizwe mu rwego ruhambaye kurusha umubwiriza. Nyumvira n'ukuri ni ibintu bitandukanye utakumva neza. Umubwiriza ni uba wasomye, icyo ni icyambere, ni uba wateguye, ni icya kabiri ni urimo no kuvuga ibyo yateguye. Tekereza kugira ngo umuntu amusemure, usemura aba yawusizwe cyane kurusha nyiri ibintu wabiteguye. Apostle avuga ngo icyo gihe yashatse uwo musemuzi ngo byibuze baganire, abona ntibyakunda, ngo afata transport y'ukwezi kose arayisevinga akagendera n'amaguru kugira ngo byibuze ashobore kumutwara muri restaurant. Uwo mukozi w'Imana baza kugenda biremera, aramubaza, ndashaka ibanga ryawe, ni gute usemura kuri akuntu kabusizwe kurusha uriya mugabo? Aramubwira ngo kuva saa 9 iyo nzasemura sindyama. Atubukora iki? Ngo mba nsengera umuhogo wanjye n'akanwa. My dear, Murino mwagiye hano muza gusaba bati burara ningeyo ndafashwa. Nawe ugomba kuza urimo gufashwa mbere yuko ufashwa. Murahari? Amen. Mu yandi magambo, iyi Pentecote nuyirekure usigirane ikintu cyo gusigwa. Niba ukora business, niba uri umunyengana, niba ukora ikintu cyose ukorera Imana, kandi uri umukozi w'Imana hariya cyangwa hano, twese uko mutero turakoze Imana. Njyewe namenye umusozi wanjye ni uyu nguyu, ni umusozi w'idini, ni wo mpagazeho. Ntabwo kuri mwe najyaga kuvaho. Iyo mutazi umusozi wawe uhora umeze gutya, urimo gushakisha. Nabonaga hajemo akavana ko uwakora furniture na inoza, kandi ndirayiyumvamo kabisa. Mfite tushe muri furniture, Mana Nyagasani. Uzi ukuntu nyifite nyende iyo nageze nk'ahantu, umuntu afite agasoro gatoya, intebe ziruzuyemo, nta nano wanyu uragira gutya ngo nkahita mbona na design ngo dutebe we umwanya ugasigara. He data we, nkahita ndeba rido n'ibijyanye n'intebe, nkahita mbona mbimutunganyiriza, nashaka nta nanyishuri, nkumva furniture ndayihumeka neza. Sorry. Cyangwa nkareba nk'ibintu bijyanye no gutegura ameza, supra, ibiti byose, ibisorori, biriya bintu ndabihumeka nabyo neza. Hakuno ibindi mbona ibice ubundi ibintu by'amafuti, tuvuga ati kandi bigiyemo biriya bintu nakorera n'Imana neza. Iyo utazi umusozi wawe uravangirwa, uhora uri mu misozi iyi ngiyi. Halo, Imana ishimwe cyane. Yego? Ariko umunsi umwe nababwiye ngo maze kumenya umusozi wanjye nkuryamyeho. Ni gute umenya umusozi wawe? Ni ikintu wiyumvamo kurusha ibindi byose, ikintu ukunda. Udakoze ukumva wapfa ntiwahumeka, ni wo musozi wawe. Halo? Noneho nkajya mbona hari igihe biga bw'abantu dusengana ahangaha, ngiye munshake alimentation, nako nagacyotora, ngiye baba we nadupanga, we baba we nadupanga utuntu ku murongo, nkagusigiramo inzira, nkashiramo indabo. Mbibwe barambwira ati biriya ntabwo wabishobora, ati ni ukwinjiza amafaranga make ntikarabaye. Ntabwo ngiye mu bihe ndongera ndamubwiye, ariko ni na restaurant kwa nkunda guteka cyane, nayikubita nkayemeza, kandi kumva nabikora. Ikihe cya tangawizi n'umucyayi n'umwenya n'amata sinshire muri amazi, tasika wa 500 nkabona nabyo nta munyamasengesho n'umwe utazi guteka, yaba atazi gusenga. Umuntu wese utazi gusenga ntabwo azi guteka, ko birajyana. Uzi ibindi bijyana, umuntu utazi kumesa ntazi no kwiyeza imbere y'Imana neza, nabyo birajyana.
kuri upfu by'umwenda niyo wiyezaho birapfuba nabyo. Babwira ikintu kijyana n'ikihe dini. Umuntu utazasaba ijambo ry'Imana ntazi kubwiriza. Nese yabwiriza ibihe. Umuntu utiga ntiyaba umwigisha. Niba wicara ntiwigishwe ntago waba umwigisha, nta kintu wakwigisha. Nibyo bintu ukuntu biba biteye. Umuntu wese uzabona ushobora gusenga isaha imwe, ebyiri, eshatu azi guteka do. Umuntu wese uzabona uzi kumesa umwenda ugaca azi no kwiyeza neza imbere y'Imana. Hano murankubita. Rero muri iyi minsi turashaka gusaba umwuka w'ubwenge, umwuka w'Imana muri buri domene iyo ariyo yose. Haleluya. Rero ibintu mbabwira nagize ibyago bikomeye, nabibonyeho gatoya. Nabibonyeho nabaga muri korali yitwa Umucyo. Ninjye wayisizina turimo dusenga. Ndi online ni ibicumbi hariya. Iyo korali no numva nyishaka kwijyamo. Hako sinzi n'ibigihari. Uzi ko yari imeze imirabyo n'inkuba ntago barabantu. My dear, inkuba zarakubitaga imirabyo ikarabya. Ewe data we. Burya rero umuntu wese mujye mubara abantu bakize bagakena. Aho aravuga ati cyeya tugikize ukagira ngo baracyakize. Aho aririmba ibyo yabagamo kandi ntabyarimo. Ntago yakira ahantu ari. Ntago nge nakira ahantu ndi ubu ngubu. Uzi ko yabaga imeze repetition isaha. Twahura kwiyeza. Vuba. Twasenga. Uwa mbere akabageze yarimo arahanura. Uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kangahe, uwa 10 twasoza. Dore ngo amajwi aramanuka. Bamarayika ntabwo twara abantu. Nimwe twagiye kwirimba mu gitani gahengeri. Korali yacu yaririmbye abagande baduha imyenda, bateza uniform, batugura uniform. Korali yacu twara abantu se. Ntabwo twara abantu. Wese ubura umuntu. Mu minsi 30 cyara umuntu. Arajya deba. Yewe muri korali ngo kanaka ngo yanshwarabuye ngo yanshwatuye ngo yandebye ngo yambwiye gutya yo. Ndavuga ndapfuye Mana Nyagasani, ndavuga ibisa n'ibiki Mana yanjye. Korali yacu bagutabaga ndakuraga hanze. Mva muri iyo nza mu yindi Kigali. Yo noneho yari amateka. Reka tuzicare Imana ivuge hano ahantu hose hakinze. Ngo nguriye abigira Imana araje. Ntiyinjira avuye muri ibi ngibi. Nta telefone, nta smartphone, ahantu hose hakinze ko kwa barakomanze. Barebye basanganiwe. Gukubitaho umuryango uvuga uti nangiranye. Ubuntu bw'Imana bwari buhari bwinshi. Babwira kandi se niba mukeneye guhura n'Imana ni musabe Imana umwuka wera. Musabe Imana umwuka w'Imana abagenge, abayobore, abahishure, abakoreshe. Arahari, muhamagare, mubwire, arumva. Ni umuntu kandi. Kambabwira ikintu umwami yarazi kuri Daniel. Somera 5:14 murongo Daniel 5:14. Wumva iki kintu umwami yarazi. Nicyo umwami akuze wowe. Umwami katuvuga abami bo mwisi, abantu bo mwisi n'ikibakozeho. 5:14 some randitse ngo numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe. Nagare byo. Nibyo subiramo. Numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe. Komeza. Kandi ko umucyo no kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekaho. Yewe we usomye neza. Umva ikintu umwami yumvise kuri Daniel. We n'iki wakumviseho? Bagira ikintu bakumvaho. Ngo numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana nibyo
uri kuri wowe n'ubwiza no kwitegereza. Ni iki bakuvugaho wowe? Dukeneye umwuka w'Imana. Haleluya. Uko byasa kose mumuhamagare, arahari. 6:3. kandi abaha n'abatware. Ibice 6:3 inshuti yanjye. Daniel 6 ibice 6:3. Ibice 6:3. Ndavuga hejuru umwuka w'Imana akakanya mugoroba. Aba bantu mwihuze nabo. Kandi abaha n'abatware bakuru 3. Umwe muri bo yari Daniyeli. Ngewe uzi ukuntu havuga, ariko Daniyeli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegura igihugu cyose. Amen. Nta rindi banga uyu mugabo yari afite witwa Daniyeli ntaryo, ariko umwuka w'Imana, umwuka mwiza cyane yari muri we. Ninjye nabwiye umurongo nasubiramo, ntago Imana nta muntu yanga. Abo ntago banga Imana n'ukuri. Ntayo turabereka, ntayo barabona. Tuvuga Imana nibyo neza idafite ibihamya. Tuvuga Imana idafite ibigaragaza. Niyo mpamvu barabwiye ngo yagenderaga nabo igakomeresha. Ibi bintu mu byo neza. Imana yabanaga n'intumwa za Yesu cyangwa n'abana bayo, igakomeresha ijambo ryabo ibitangaza n'ibimenyetso. Imana ikomeresha ijambo ryawe ibitangaza byayo n'ibimenyetso. Full stop. Nicyo kintu ngiye nsaba Imana, nta kindi kintu. Hano ngo ngisaba ngo amafaranga, ikomeresha ijambo ryayo mu buzima bwawe. Ryo rirahari. Paul niko yavuze ngo wa murongo duhagazemo usome Elise, umurongo duhagazemo kano kanya. Ndagira ngo tuze gusinga mu kanya gatoya. Na Abaroma 15:19 umurongo. Yampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'umwuka wera. Ibyo byatumye sohoza ubutumwa bwiza bwa Kristo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera muri Iluriko. Yamuhaye amagambo n'imbaraga za mwuka wera n'ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Ibyo byatumye muri iriya Bibiliya y'Icyongereza harimo rya jambo mbabwira ryitwa wonders. Yamuhaye ibiteye ubwoba. Nabwe ngo muri wonders amaguru aramera, amaso atarigeze ahabaraza, barahamagara akaza. Biba muhita mwumva bikomeye cyane. Alo. Muri naha murahabaye. Muri wonders ni ibintu Imana yakora biteye ubwoba bitaraba mu isi, kandi byarabaye muri Bibiliya. None mbabwire ikibazo, biriya bitangaza 10 byabaye muri Egiputa, hari ahandi byabaye? Byari biteye ubwoba. Ibitangaza 10 byabaye muri Egiputa, hano mwigeze mubibona? Ubundi mbanze ko nibambwira abantu bashaka kwigisha abandi bantu, Mana umuntu umwe yumve bino bintu mvuga. Umuntu umwe gusa arahagije, umwe wenyine. Nari mvuze ngo ibitangaza 10 byatumye isi iva muri Egiputa, nta handi byabaye. Biriya ni ibiteye ubwoba Imana yakoze, niko birivuga. Yari nabibabwiye. Niba utema kwifuza gukorana n'Imana mu rwego ruhambaye, uracyari hasi, uracyari peti. Ngo Imana yamuhaye amagambo, yamuhaye ibimenyetso, yamuhaye buri kintu cyose kugira ngo ashobore. Ikibazo gihari, tuvuga Imana idafite ibihamya n'ibimenyetso. Tuvuga Imana twese tuvuga Imana. Nigeze kubabwira mu minsi yashize ngo mbese ibyo bintu uvuga ibyo urabyumva? Yari Filipo arimo kugenda
umunyetiyopiya yaravuye gusenga i Yerusalemu asoma Yesaya 5:3 ngo nuko umwuka w'Imana abwira Filipo ngo genda muri ukurikire Hagare ubazira nkone ngo ibyo usoma ibyo urabyumva. Nanjye mbabaza, iyi minsi ya Pentecote urayumva? Urabyumva bino bintu? Iyi minsi 30 urayumva? Kuba uri mu nzu y'Imana urabyumva? Ibyo usengera urabyumva, urabyizeye? Wasangira nkone irimo gusoma Yesaya 5:3 yegera mu mwuka kavuga ati riya mama shanda, ariko ntabwo yabyumvaga neza. Bino bintu dusaba iyi Pentecote, ibi tuvuze urabyumva? Ese urabyemera? Umunsi umwe ndabyibuka, niba ibintu njya nibuka mana yanjye n'ubuhamya bwanjye, naritonze ndakaye cyane mu ijambo ryo kwatura, mpamagara umusore uri i Roma, ava i Roma aza aho narindi. I Roma hari hakurya, hari twese twavukiye. Ndahagara ndi kumwe ndavuga ati wa musore we vi Roma uze hano abaraje. It's wonders. Mugira ngo sibwo byo biroroshye? Naye nzi gute se kwariyo, ariko namukuyeyo. Ndavuga ushaka kuba uri i Roma, ngwino. It's wonders and miracles. It's miracles and wonders. Cyose bishaka kwemera. Iyo bihamagaye byose birita. Anko maze guhamagara urabingahe? Mbabwiye ikindi, umwana wanjye arimo gupfa, naramubwiye ngo wowe don't give up. Imana yarakumpaye ngo mpozamaya ntugende. Amezi 2 umuntu arumva basi se yarane 2 gusa. Ijambo ry'Imana ni logos, ni rema. Babwira iki mwe abarokore mwe? Amezi 2. Abahanga mu by'ibyo ngibyo bavuga ko amezi 4 wavugana n'uwo mwana. Amezi 2. Ibitaro nabigiyemo nkakanga yesinze umunene bari 2 kwa mwango nishona baro mubare. Ndavuga ati mbona aragiye burundu. Ndavuga ati wigenda winsiga ntugende, ibyo nubyiteho biri kubera iyo ngiyo, ntugende. Hari bihamya shibi byemeza. Ndavugana n'ikibazo cyawe noneho wakibazo we cyamuka. Nababwira nk'ibintu 8 cyangwa 10 nahamagaye bikaba. Ndabona ibyewe nta bihari, reka mvuge ibyanjye mu izina rya Yesu. Birampa imbaraga zo kuvuga ibyawe. Ndagiye mu bukwe, mushiti wanjye ndamubwira turashaka inganzo ngari, turashaka Kamira ko ari igomba guteka, ndimo mubwira ibyo numva nshaka. Ari hafi cyane ntabwo ari kure yanjye, hano hafi. Ndamubwira inganzo ngari, Kamira igateka, decoration, aho byari kubera naho ndahamubwira expo gahunda arahabere nyine hari igikondo. Arambwira byose ntabwo byashoboka, nyazi inganzo ngari Kamira izateka. Kamira niteka ntabwo muzajya muri expo. Narakonse ndataha Mana. Byose bihamagaye bitaba. Bihamagaye byose uko ari 4. Byose byaraje. Ndagira gute? Nje simbabwira Imana Mose nari mpari Mose hari. Ndi kuvuga yanjye. Ndi kuvuga ibyo bintu uko ari 4 byaje mu madozeni. Nkubwira akantu gashimishije kari bugutangaza. Kuri konte yanjye hagenda nsanga umuntu akubise nka 2 3 3.
noneho nishyira mu cyizere, nishyira mu kinya ngo yongeye yagiyeho, ngenda nasaza, ariko ntabwo nari nzi ngo ariho kwa kundi wizera. Naragiye nsanga 1000, apana 1000 cy'idolari, 1000 kimwe gifasha agatabo. Iki 1000 kandi ngashaka inganzo ngari, ingoma z'abarundi, Camellia, Expo, decoration ikaze, byose iyo Imana ibihamagaye biritaba we. Apfa kuba ari Imana yabihamagaye. Mbaza ngo se nitabihamagara mama Bishop, nitabihamagara urakamana gato ngo wowe ubyihamagarira. Noneho kuri nzira ku murima ntago imanuka mu ijuru ngo izibihamagare, yaragukiza ngo vuga, vuga bize, vuga biraremwa. Ikintu kinkunda no ko Imana cyitwa Elohim, Imana umuremyi. Iryo zina izarihorana iteka ryose. Mu izina bwite ry'Imana izarihorana Elohim, Imana umuremyi, Imana irema, Imana ikora. N'uyu munsi reka mabwiye ikintu mugiye kuzabona hano hantu. Shaka no gasengero kacu, uru rusengero nako, uru rusengero, uru rusengero wa rusengero we uzaba rwiza, uzaba igitangaza. Simoni podium cyose bigiye kuba bijugunywe hanze. Simoni zane bezumwero to wayinje byose. Simubone ibintu bimeze gutya byose muri bo murabireba. Aho mwikibazo mfite muzamwambara iki ko hazaba haryoshye ukajya ubona nta nubwo hakubereye kuzajya usexera imyenda uzaza wambaye hano. Muzaba mwambara iki? Akayaga kagira gutya. Uziza ntebe zijya koza, ndashoje tugiye gusenga Imana. Izo ntebe zijya koza nagiye ahantu bazigurisha, mbaza intebe ndandika, ndazirema, barambaza ngo se ukeneye ikintu n'intebe zingahe? Izi imwe nangahe? Aya. Iyo mba ntayafite. Gushaka mariage urimo kuyisengera, umukobwa ushaka n'igikara n'inzobe. Kushaka mariage biteye cyo bukora ifite. Twe twashizeho 12 squatter, 13 squatter, 14 squatter. Ngo wabukigaruka ariko ngo mushake muzabona. Oya wabugisha wabukigaruka. 12 yaraskwase, 13 iraskwata, ndongera ndi yaraskwataga nkahita ndakara nkahita mbyimba amatama, nkongera nkiyantena nkahita nongera hagaruka. 13 irongera squata. Vuga ngo squata. 2014 squata. Ese ko imyaka ihari buri mwaka wose uzajya umwaka wanjye. 2015 ndongera ndagaruka, ni mu kwezi kwa 3 tariki 7 dote 14 mariage indi samedi ntago meke nsigane. Abo bagabo mbazanye nabi nanjye. 2015 mu kwezi kwa 3 kwa 6 biba birakubise. 14 bagabo ndebera umbwire igihe rata. Wabasha kubibona bakumurikiye n'itoroshi rya telefone. Nari mvuye 2012 nskwase, 2013 nskwase, 2014 nskwase, imyaka ingahe ya squata.
ubwo se nabwiye ubukererwe ni iki? Hari hashize imyaka 13 dufite iryo sezerano. Mpereza urakoze nawe bite bigufata bikwambara ikibondo. Aya ni amahame arakora. Dukeneye umwuka w'Imana uhembura, umwuka w'Imana. Niba ari amazi ageze mu rwambambari, niba ageze mu rukenyerero cyangwa ageze hehe sinzi aho ageze, ariko aya mazi agomba kuba umugezi utabasha kwambuka. Kansoreze Ezekiyeli yarimo guhanura ngo maze arahanura ngo umwuka uraza ukwira muri ya mibiri, imirambo irahaguruka. Umwuka nazi ahari icyawe cyose cyapfuye, umwuka nazi yinjire muri iyo mirambo, ishobore kwirema inteko, ishobore guhagarara. Ibyo abantu batasobanura umwuka yabisobanura. Ndumva nenda ngo dusenge. Ubundi rero kera abantu b'Imana bakomezanyigishaga ibihimbano by'indirimbo z'umwuka wera na za zaburi n'ubuhamya. None ubuhamya ni ibibazo ahubwo. Iyo uvuze akantu kawe bagahagarara hejuru bakakwitendeka hejuru. Kandi ubundi ubuhamya ni ikintu cyiza gikomeza. Nk'ubwo numvishe Margaret icyo gihe nari naranabyara bimbayeho, nsenga kumwe nabyumvisha bivuze, nanjye birakora. Wenda nawe bizajya kubaho usenga nanjye nasenga. Ubuhamya byari ibintu byiza bikomeza abagenzi mu rugendo, ariko uyu munsi uvuga ubuhamya gusa bakabutendekaho. Ubwo turabwihorera, ariko njye nzajya mbuvuga. Bivuge mama mushumba, bivuge ko ari ibyanjye se. Haleluya, amen. Twabonye Imana ibesha mu mazu abatagira shinge na rugero. Nta n'ijwi ryo guhamagara ufite. Ubuzima burazihamagaye, zifite amatwi, zifite amaso, zifite amaguru. Ubu rero ngo akazi warakabuze, wagahamagaye. Mana yanjye, umwuka w'Imana arahari ngo abihamagare byose. Ubu se mbabwira iki koko mwabantu b'Imana mwe? Ko tubuhamya bugenda, mbabwira iki? Niseme nini, niseme nini? Mbabwira iki mwabizera mwe? Mbabwira iki mwabizera mwe? Nsigaje 2 gusa, ndabicecetse. Mbabwira iki? Mbabwira Imana ishobora byose niyo ngiyo. Umwuka w'Imana akuzeho, umwuka w'Imana akuzeho, ajye mu byawe, ajye mu kazi kawe, arondesha abatware, arondesha abakomeye. Umwuka w'Imana akuzeho, umwuka w'Imana bikore, umwuka w'Imana. Ndumva hari ibintu bituzaho, ndumva hari ibintu mu isi y'umwuka, ndumva hari ibintu. Uzi ko iyo bije mu mva ituhanura, ndumva hari ibintu, ndumva hari ibintu, ndumva hari ibintu Imana yitumye igiye kubakorera. Abantu bagahindura amagambo, abantu bagatangara, abantu bakumirwa, bakabyibaza.
abantu bagatangara. Hari ibintu Uwiteka yitumye kugukorera nawe ubwawe ugatangara. Nasomye icyanditswe kiri mu Bami ubwo amazi yatembaga aturuka muri Edomu, nta mvura, nta gicu, nta muyaga. Bundi imvura igiye kugwa hano ushaka kumenya ko byashoboka, ibicu ibintu bihinduka. Nta mvura, nta muyaga. Burya imvura itaje hari ubwenda umuyaga wazana n'amazi, nta n'umuyaga wari uhari. Ngo bagiye kubona umurongo wa 20 babona amazi aratemba aturuka muri Araba. Ariko ibyo si bitangaje, dore ikintu cyarangaje ngo n'umwami wa Edomu yatutse muri Edomu. Ayo mazi yatutse muri Edomu. Ayo mazi yatembye aturuka muri Edomu. Igitangaje rero ngo n'umwami wa Edomu ntabwo yari abizi, niwe yatunguwe nk'abandi bose. Bigutungure nawe. Ndashaka gusengera abantu bizeranye nanjye. Dore ikintu cyambere ngiye gusengera. Ndashaka umuntu wese utaragura inzu muri Kigali ahaguruke. Ndi mu mafuta. Kabona uragura inzu muri Kigali. Ndashaka guhamagara Wonders. Noneho rero erekeza mu gace mva waturamo. Ntiwisondeke, ntuvuge mu ntuza. Mwuka Wera nicyo kintu kinjemo, ntabwo nzi impamvu. Agace wumva waturamo ntabwo ari kesite ngo ujyane amaboko, upfa gusa kwajyana umutima. Umutima iyo uhageze n'ibirenge biba byahageze, n'amaguru aba yahageze. Mana, mu izina rya Yesu, Imana ishobora byose, Imana ihambaye, Imana ikomeye, iyo Imana ibihamagaye erega byose biritaba, byose biritaba. Aka kanya, aya masaha, uyu munota, aya mazu mucere mu murwa hagati, mu murwa katikati, mu murwa Kicukiro, Kimihurura, Kimironko, Kibagabaga, Rebero, Nyarutarama, Kagugu. Oya. Yes. Vuga. Muri Amerika, Boston, Pennsylvania, Canada, Los Angeles, San Francisco. Ahantu hashasha, Norvege, ahantu hose hazaba hagezweho, hose haba ubutaka bufite umugisha, busizwe. Ndakwimuye, ndagutwaye muri gakondo, muri Kanani. Ndakujyana muri Kanani, ndakujyana muri Kanani, ndakujyana ndahaguteretse none ahangaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Icyari kirabaye. Icara mu nzu yawe, icara mu nzu yawe. Inzu mwicayemo nawe muhaguruke mwishi hamwe. Icara mu nzu yawe. Kucyari cy'umwuka nyowe kandi mwese mugahita mubagihagurukamo. Iri hame iyo niyibutse ndasaba. Iri mbakoresheje. Mwebwe maze mwanabyumva. Mwebwe murakoze. Ngiye barambwiye ngo natura amashuri y'abana ndanga. Akisaba kwata amashuri y'abana ucumbikiwe rata. Ubwo wabitinyuka
nta kazi ugira, nta na fiyanse, nta n'ubikubeshya, ariko mfite ibintu Mana yanjye, mfite ibintu nababwira bwacya bukira. Ndanga simubize sinababwiza nkuru ngira nte, ariko rata nari umuhanuzi w'umuriro. Nahanaga isi igahagarara, nta cyaraga kidasohoye, nasenga imirabyo ikarabya, kwizera nta kwizera nagiraga. Rega byashoboka nawe ukaba uririmba nk'abamarayika, ariko kwizera buriya nka Sherota akaba ntabwo abasha ariko Sherota wazizera. Barambwira ngo bivuge ni kwa Jinara Yesu. Rero kamabwira ikintu muzajye mwicungaho, sinzi ikintu umwanzi adufatira kutavuga ibintu, kandi bibuka bivuga nzapfa, ndapfuye, ngiye byagenze, byuka biririmba di, ariko kwivuga akantu keza ukumva uri gutera barazi. Bijye bibaho namwe. Noneho hari umwana asiga mu Bubiligi, Alice, niba nyumva, Umulisa Alice, Imana imuhumugisha, yarankundaga cyane, nari namureba utuntu tuzima twose dushoboka, nigeze kumubwira amabanga ari mu mutima we wenyine. Arankunda rero, arambwira ngo riva, ngo bivuge, ndinde se. Rega nanjye mbasisha nkavuga ati kabisa nanjye mba nabarengereye, mbivuge, ariko namba nawe ndimo ndabikwigisha kuvuga. Ndanga ati bivuge, ati gira gute, ubwo sibyo shaka mvuga, ngo nimvuge, ariko Mana yanjye abariko rero bafite ubuyebe bwinshi, ngo nimvuge, ngo abana bacu ngo baziga amashuri se, ngo ya hari amashuri birakomeye cyane gusa, yarabiri gusa, Ecole BH Green Hills, ngo tuvuge ko baziga, ndacumbikiwe yes, bivuge. Ndafashijwe we, kamasengera ikintu cya kabiri, ndarya kubera njyama mu cyumba cye, ndisiga amavuta yabo, ngo nimbivuge di, bo bari kwiga muri IRK, aritwara we yarafite rezo zo kuba yabivuga. Ndanga aranyenginga, ibintu narabivuze, ariko kuko kubivuga nuko ntinanjye indese rupigapigasha, ntinanjye ariko bivuge nawe, ntinanjye rero ndabivuga. Mbaza nkubwira ikintu cyabaye maze kubivuga, navuye aho narindi nongeye hasi aho narindi. Ntabwo kubivuga nese mbijyamo, navuye handi narindi, noneho njya hasi, mbere yo kwishyura home, nkabona amafaranga yo kwishyura, bose ni umutwe ndi bukoreshe, ni umusatsi, ni inzu, ni rasiyo, ndishyura ibyo kurya, noneho bikancanga, nkahita mfunga umutima, ntibungo reka nishyura inzu, cyangwa ntereka nk'umusatsi basinjije ijisho batabona ko nsa nabi. Nagiye hasi yaho narindi, imyaka iri kuba iragenda, irinaga, ntazi nare ku ijambo, irinaga. Niba umuvumo ushobora gutegereza imyaka 480, n'ijambo watuye izategereza, n'ijambo watuye mu kwizera, mu kubaho kw'Imana rizagutegereza. Nudasenga watura uzabura umwanzi wanjye ukomeye. Maze imyaka iri kuba birijyana, ibintu byiteretsemo neza. Ubu ngubu nubwo imera byose yarabya, nubwo byamera bite, byamaze kwisitinga forever and ever. N'ababeshye ntabwo ndimo kubirataho, kakaga nkababwire wenda Imana yashaka ko mukira. Hari igihe ngenda muri izo nzira nkavuga ni uyu ninde,
haguruka nkubwire icya kabiri ugiye kuvuga. Ndashaka ko mwese mbasengera isengesho ukurira indege. Gusa n'uyu rugiye Nairobi ni hafi, uyu rugiye nk'ahantu kure kandi wishimiye. Wenda harimo n'abazuriye, ndashaka kubasabira. Kubera Imana yabwiye Kuro ngo nzakenyuruza abami. Buriya ntabwo wari ndashaka ndayishuri ngo kugira ngo ukingure inzugi. Abami b'amahanga ugomba kwinjiramo inzugi zakingutse uvuga ati dore. Ninjiye mu Bubiligi bwa mbere, umuzungu arandeba aravuga ati arambwira tuvuye urajyaye. Ndaspeakinga ndamubwira I'm going to Germany from ndamubwira sinzi ibyo namubwiye ntabwo nyibyibuka. Arambwira ngo speak loudly, ndongera mbisubiramo ndabivuga byose ahantu ngiye mvuye ngiye muri Bonne baba ubwo urabona bipanze uko nembuka ko yicaye itahagarara. Abonye ikiva umuntu aje ahantu arakandagira bameze bacyo tubonetse kuguma ahangaha. Imiryango yari igikinza yanjye yari itari yakinguka. Yahise ahaguruka. Speak loudly please. Yes, I'm going to German I come from Rwanda. I'm kubitamo cyakashe ndigendera. Ubu yongiye buri ntango bayirwa bavuga ntango bacyongera guhaguruka. Kubera ko uwo muryango ninjiye Swiss nta kintu bambwiye, ninjiye France nta kintu cyose batiramo nigendera, ninjiye German nta kintu cyose, ninjiye Sweden nta kintu, ninjiye Hollande nta kintu. Umuryango wari wakingutse. Ndashaka dukingure double promotions, double miracles. Byibuze winjiye nabi kandi ihame uzaza gushimira hano. Iyo nzu uyibona tuyisabiye ku munsi wa 44. Nzakenyuruza abantu. Mugira ngo ni ibiki? Hari abami ba visa, hari abami b'amazu, hari abami b'amamodoka bayitendetsemo ngo utagira. Abo ni abami. Kugira ngo abami n'abashi ni ikintu cyose cyafashe umusozi wawe. Ngiye guhamagara Mana mu izina rya Yesu. Ndahamagara. Mpamagaye visa y'uyu muntu, mpamagaye nationality ye, mpamagaye double promotion, mpamagaye marriage, mpamagaye mpamagaye buri kimwe cyose. Mpagaze mu ijambo ry'Uwiteka rivuga ngo iyo Imana ibihamagaye byose biritaba, bifite amazina, birumva, biravuga, biragenda. Ndabihamagaye. Twamagaye abana baraza, twamagaye abatware baraza, twamagaye abagore baraza, twamagaye inda ziritaba, twamagaye abana baraza, twamagaye amashuri araza, twamagaye insengero ziraza. Turabihamagaye by fire, by force, by fire, by force. Uri online, uri hano, aho waba uri hose, hura n'igitangaza, hura n'imbaraga z'Imana, hura n'icyo ushaka kikwitabe
buri mugozi, buri mbaraga zose, buri nzugi z'imiringa nizicengore, nizicengore, nizicengore. Ndeba, urabizi ntabwo nashakaga amashyi, nashakaga kuvuga. Wajya mufite icyo mupfana nawe uriva mu myaka 20 yashize, ninjye wanze kwatura. Mubona iki Yesu igeze kumva yarazo, yaravuze ngo yacecetse, yarahagaze aravuga ngo Lazarus come back. Warupfuye asohoka zingazinze, arapresiza uwo yashaka ko abayobozi. Lazarus come back. Diriya jwi mitoloji niko batubwiye, niryo azahagararamo ahamagara abantu bose baza. Nzi ko nzumva izina ryanjye nkitaba. Agira ati arahamagara mwene arahamagara wampa mewe ngwino unsange arukiza. Arahamagara Haleluya. Arahamagara. Haleluya. Aragira ati Yeremiya we, Imana yagushyize hejuru y'amahanga by'abami n'ibyo kubika, kurandura, guse. Twagiye tugiye guhamagara iki cyaka birarya. Ndagira ngo hagire imiryango ikwikingurira utari wayigeraho. Nugera muri ambasade imiryango ikinguke, nugera muri banke imiryango ikinguke, nujya mu kizami imiryango ikinguke. We Mana, mu izina rya Yesu turahamagara tonight, turahamagara mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Kora, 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 kora Yesu, kora uyu mugoroba. Mwuka wera uzabana natwe ibihe byose, uzagendana natwe, uzakorera muri twe. Duhamagaye buri kintu cyose gifite amatwi, ibintu byose birumva, amafaranga arumva, amazu arumva, indwara zirumva, abana barumva, promosiyo, ibintu byose byakumva mu izina rya Yesu. Tera haleluya. Ongera ngayicara. Saa 2 awe vuga ngo turabihamagaye.